yaraimaya vibuti bitewe nuko yamaze kubona twite arambira ati fata kado y'imodoka ndayifite etse ko ndi gushaka kwegurisha sinayishobora iminywere bya yavibuti nago nayishobora okay bona dogiteri turagira ngo dusangize abakurikiye BTN n'abagukurikiye none aha ngaha dore n'isi yose irimira kumva mbese ibyo ukora muri rusange kugira ngo nuwashaka kugira ngo umufashe ukaba wamufashe batubwire na nimero ya telefone numero yange ni 0788 34 43 91 Basubiramo 0788 34 43 91 Mutumana nge nkorera rusumo kibungo mu karere ka Kirehe nkakorera Kayonza aho mwumvaho nafashe igisambo ku gitoki narabyumvise hose byanyuze ari kuri Noheli nkakorera na Kigali hafi ya hariya ku gitega nafashe Unura mukogoro wabenze umuhungu aramwigisha mwabonye n'ubyagiye kumabate
mubona ibintu byagurutse amamodoka yagejeje amabati baje kumusaba ninjye wabikoze ariko narabahusha ubu bari Musanze barabyaye ntihakagira umuntu unyitirira ninjye Kigoma kuko abantu benshi bajya kuvura banyitirira witwa nde nitwa Dogiteri Kigoma Fizera kuri Rusizi tazongera kwibwirwa hageze bagomeze bampamagare aho mpamagaye hose aho ushaka ndahagusanga kuko niko kazi kanje ese bona Dogiteri iyo ukoze igitangaza nka kiri abantu bakagenda bagukurikiye nkuko bakurikiziraga Yesu abigishwa be nta kibazo bumva biguteye ahubwo njye mpa numva mu buzima bwanjye ari byiza kuko akazi kanje kaba kari guhitinga kaba gahitinga k'abantu bose bakamenya kuko buriya hari na uzongera kuhiba murakoze bigenze bite ko tubanye abantu bakuze ngewe naje kwa gatatu nje kugaruza moto yibwa Kongo maze kuyigaruza rero batinda kunyishyura bambwira yuko bazanyishyura ku cyumweru ngo rero nagiye mu isoko ngiye gushaka imbuto zo kurya ngezeyo maze kuramuza imbuto ngo nishyure nkoze mu mufuka ndayabura maze kuyabura nikaba kavyenda yabura ubwo rero bitewe nuko ndi umuganga ndi umuvuzi gakondo mujye ninjye Kigoma mujye mwumfata ibisambo ku mateleviziyo hose cyangwa ufatanya abagore basambana kuba umugore asambana ari umugore wawe unsaba umuti nka guha yajya gusambana agafutana n'uwo bari gusambana ubwo rero nanjye ndavuga ati reka ndebe yuko naga amafaranga nyahera harimo ibihumbi 12 by'amanyarwanda harimo n'ibihumbi 30 by'amakongomani ubwo rero nibwo nakoresha umuti mbona igisambo mbona kiri gutakira iyo ngiyo kiri kuboroga ubwo rero kimpa ibyanjye ubu ikofi yanjye ndayifite ngiyi uko yari yayitwaye ku mufuka byose birimo ngibi dore na sheke nkoresha ngiye kubikura byose niranga muntu n'imwe yari iri byose n'imwe byari biri dore amafaranga ngayo y'amakongomani ngayo bose bantaba yageze yose Dr. Simbaraga ziva he kuri umuntu w'igitanga ngiye ndu umunyagisaka Gisaka nago tujye twibwa. Umenye Gisaka nago njye nibwa nkoresha umuti wa Kinyarwanda aka kenshi mukora Tanzania. Watubwiye ko wacyumvaga gitakiriye kure. Nise cyaje kiragusanga cyangwa cya baturage nabo bavuze ngo ari gutaka. Ngiye ndamusanga kugira ngo polisi yarambujije ngo ni hagire igisambo gipfa bitewe nanjye ko bazamfunga. Ubwo namukoreje hembe maze kuri mukozaho arazanza mukama ibyanjye uretse se gufata abajura ndetse no gufatanya abo bari gusambana hari ikindi ukora niyo wabararozwe ndakuvura kugaruza ibyibwe kuba umuntu wamugurije amafaranga nta akayakwambura ibyo nabyo ndagerageza upfa kuba mwarabyumvikanya warayimwihereye yarangiza agashaka kuvuga kwihakanaho naho ndagerageza mwese nk'umuntu aje kugaruza ibye akabona ibye akamara kubona uwamwibye ese hari abajya bavuga ngo hari n'ababica impeze bitewe oya njye nago nica ndakiza abakobwa bagumwe bizera ko abakobwa bagumwe murabibona henshi biragaragara na n'ubu navuye muri Afurika y'epfo ejo bundi mu mwaka ushize hari umukobwa ari umaze imyaka 54 adafite umugabo ariko ubu ngubu ndakubwira ati yararongowe n'ubu ngubu ejo bundi yanyohereje akaduha telefoni ngiyi kaka telefoni niwe akanyohereje akangaka urumva kandi yarananyishyuye ndagafite hano niwe akanyohereje arambwira ati gihe aka kantu ndakaguhaye nako urwibutso ubwo rero ikiriho njyewe mu buzima bwanjye ikintu nzira nacyo nzirana n'umuntu wiba nzira n'umuntu wiba ushobora kuba nasize arakomeza ubwo ikiriho rero njyewe mu buzima bwanjye bwa buri munsi niko kazi kantunze fasha abanyarwanda covid yaje ndi Zambia baranjyana mvuye mu Bushinwa nakangaka aka gatelefone nako yanyuheje muri kadu rizo ha ngiye nkurisha imiti ya kinyarwanda rukurugwa uburozi uranyumva hari ugutera akabariro byakunaniye
haro ba bagore ba bavuga ngo babuze amavangingo aho turabaza tukasuzuma tukamenya niko avutse cyangwa araruzwe nge mvura iby'umuntu bamuroze sivyo sinshobora kuvuga ngo nge mvura iby'umuntu yavukanye urubyaro ushobora kuba waravutse udafite inanga ibyo sinabishobora ako yarozwe nkabimenya ndakuvura ubutumwa ngenera abakiriya cyane cyane mfite amateleviziyo ari mu rugo amatelefoni za marete z'abagore n'ibindi mfite n'amagari mu rugo nagiye mfata y'abantu kubera babuze ubwishyu ntabwira n'abashishikariza bakaza bagatwara ibyabo kuko birambangamiye iwanjye nkorera Rusumo Kibungo nkakorera Kayonza Kigali ubu nkaba mfite ikindi cyicaro I Kamembe aha mu mujyi uyu ushaka kuramamaga kuri telefoni uramamaga kuri telefoni tukavugana nkakurangira aho usanga ukamamaga kuri 0788 34 93 91 mungane iyo inaha numvishe muri Kamembe bambwira ngo hari ibisambo byinshi mungane tugomeze turebe impamvu tube impamvu igisambo byabajengirije kanzirana n'igisambo kurusha ibindi byose cyangwa umuruzi nzana nawe cyane mujya mubona ibintu nkora hose kuri ku mateleviziyo umurozi aza akazaho ku muntu yaroze ugasanga ari gusaba imbabazi akavuga ibyo yamusizemo buryo kintu bakubata zakubisha niyo wanywa imiti bingana iki bingana gute umurozi ukuro gataraza ngo gusaba imbabazi avuga ibyo yagukora intu ushobora gukira icya mbere ndabanze nkakukurura umurozi ukuroga nkamuzana akaza akagusaba imbabazi yamara kugusaba imbabazi ubundi akagukuramo ibikurimo akagenda buryo yakuroze nk'uburozi bw'ubutamikano mu butari bwa gushiramo neza niyo wanga imiti ngana icyo umuntu ukuraga gihari ataraza gusaba imbabazi nta kintu nta n'ubwo ushobora gukira njye sinshobora kukwemera ijana ku ijana ariko ngo barakuroze hari igihe ufite indwara ari indwara yo mu kizungu igikuru njye ndabanza nkasuzuma nkamenya ngo urwaye ute nasanga indwara ntayishobora nkakujyana ahandi nakubwira ngo jya ujye kwivuza nkakuyobora aho wivuza kuko sinemera ijana ku ijana ko ibibazo ufite nabirangiza ariko ndabanza nkasuzuma tubwire se ukora iki mu buzima busanzwe njye ndi umuvuzi gakondo banyita Dr Kigoma nkaba ndi umunyagisaka ndi umunyakirehe nkaba ndi umuvuzi wabigize umwuga nkaba ari ababyeyi banjye bansigiye gakondo ninjye mwumva ufata ibisambo mwumva ku mateleviziyo n'ufata abasambanyi basambana ufite umugore uguca inyuma nguha umuti yajya gusambana agafata ninjye wakoze biriya byabaye Kayonza ninjye wakoze ibyabaye ku Gitega biriya by'uriya mukobwa we warabenze byarangiza umuhungu akaza kugira ngo ngire icyo mufasha kugira ngo arebe kuri uriya mukobwa bagarukana nibyo mwabonye ku mateleviziyo he hose ku isi hose byarabaye ku buryo byagurukaga bikajya no kwibati ubikora gute nkurisha umuti ku buryo ariko si ibyo byonyine nkora yaba ari umurozi wakuroze ndamukurura nkamuzana akagusaba imbabazi mwamushaka kwiyunga nkabunga mwamushaka waba ushaka yuko wenda hari ibindi ushobora kumukora bikamugarukaho ndagufasha ariko ikintu nkunda cya mbere nanga umuntu uhemukira undi ninjye mwumva uri kugaruza ibintu byibwe n'ubu mfite ibintu byinshi abantu nagaruje mbitse mu rugo amateleviziyo y'amagare by'abantu amabaga amatelefoni bataje gufata nkagira ngo abari kunyumva twavuganye bumva ko twajyanye gahunda bashakisha amafaranga twasezeranye bakaza bagatwara ibyabo kuko birambangamira mu rugo biba byoroshye kugusanga cyangwa urakosha ntabwo ibwo ni ubwumvikane bwanjye nawe ni ubwumvikane bwanjye nawe gusuzuma ni 12,555 kugira turebe ko ibyo ushaka bishoboka ubwo iyo dusanze bidashoboka ya mafaranga urayasubira na bya 12,555 twavuga ko ibintu wabitangiye ryari umwana ubitangiye ukuze uratubwira nyine n'imyaka nabitangiye mbimazemo imyaka 20 nabitangiye mfite imyaka 23 kugeza ubu mbimazemo imyaka 20 haba mu Bushinwa njyayo haba muri Amerika njyayo haba
Nigeria njaho mwumva bango bagira imiti nabo bansaba yuko ngera yo n'ubu ngubu covid yabaye ndi Zambia imbaraga zivahe uretse imbaraga zanje ni gakondo nibyo abasaza banje bansigiye n'umwuga wacu abanyagisaka ni umwuga wacu ndi kukubona hano Rusizi waje gukora iki Rusizi naje nari nagiye Congo mvuye Congo urabona yuko mfite hano na passport ejo naragongesheje nagiye Congo bantumyeho kugira ngo mbagaruze moto uburi kureba yuko indi passport urabona ko nagongesheje hano urabibona ubwo rero nkaba hari n'abaturage abandi bashatse kumbafasha ndi kubafasha bahano Rusizi kuko u Rwanda rwose ruranze haraburafasha se kugira harabo twavuganye nago ibyo twavuganye biracamo ariko nizeye ko ndi buve hano birangije zere ko ubisubizo byaje ubwo babonye docteur nta kibazo kuko sibo bonyine n'isi yose iranze Rwanda rwose ruranze na hamwe nako n'isi yose nibona abantu igera bakanyakira viza nkajya mu Bushinwa nkajya Nigeria n'ubu Zambia nari maze yo umwaka wari umaze y'umwaka abanyarusizi nabo baragutegereje oya iyo ugiye kuri YouTube urambona haba ku mateleviziyo barangaragaza hano muri yanjye biriho uwari we wese yanshaka arambona reka twizere kuri Rusizi dusubijwe nta kibazo ubwo mu mashuri rw'abandi bibabwaga ibitoki imyumbati abakora mu mifuka ibiki ubwo nuko nyine mwashubijwe nta kindi mwongeraho icyo twongeraho ntibakanyiyitirire ni njye dogiteri Gigoma hari abanyiyitirira baraba hari nk'uwavuze ngo niwe wafatanyije bari abasambanye Kayonza akavuga ngo bari hari abaherutse kuba hari ibyabaye ku Gitega mwarabibonye byaguruka guriya mukobwa we warabenze n'ubu narabashingi narabunze barabana abana Musanze baranabyaye hari abantu bitira izina ryanjye rero urumva abantu bitira izina ryanjye bakavuga ngo nibo dogiteri Kigoma ninjye dogiteri Kigoma ikarita yawe rero ikarita y'akazi ngiye ndayifite iyi ni yanjye ku giti cyanjye ni ikarita y'akazi yanjye nkoresha inyemerera kujya aho nshaka hose ku isi hose ubu ngubu hagize umukobwa uvuga ngo wanga umusore biterwa ashobora kukubenga ntacyo wamuhaye akuvuga ngo waramufashe yariga ntago wangeraho ngo agucike ari kubiseka iyo ubona njya mu Bushinwa nkanajya Nigeria isi maze kujya mu bihugu bitandatu kandi na viza niyo bansabira numperutse muri Afurika y'Epfo naho hari umuntu wari wararwaye bararoze yarahinamiranye nako byaciye no ku mateleviziyo barabibonye ama ari gushima Imana avuga ko yakize yavuwe n'umunyarwanda ninjye rero wamuvuye ninjye dogiteri Kigoma Kigoma ubuse ujya gusenga mu rusengero rega reka nkubwire hari abantu bitiranye ibintu hari abantu benshi bavuga ibi bintu bakavuga ngo ni bibi sibwo nk'ejo ubundi hari pasteur Yongwe yaravuze ngo mbaraga ngo imbaraga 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 aba pasteur benshi hari igihe bajyamo bakabizira uko bamuteruza nk'ayo mabuye ingenda ndasenga Imana ndayemera n'ibinini biva mu byatsi n'uyu muti dukoresha uva mu byatsi etse ikoranabuhanga ry'ubwenge tuba twarahabwa ko kumenya kubiterateranya ndasenga ntasenga sisi n'abanyihumeka se nk'uko abazima kuko Imana ndayikunda niyo yaturimye hari abantu bavuga bati abantu bavura gihanga ntibasenga kuko bafite ibindi bizera ariko ubu duhabonye gusenga n'Imana yaravuze ngo bwo kubwanye mugende mujye mu isi muyobore ibihumeka nk'uko abazima n'itahumeka nk'uko abazima ariko ni mu rugenge uzabata buri muntu afite ikintu Imana yamugeneye kigomba kumutunga kandi kigomba gufasha n'abantu sibyo na Yesu nawe yari umuntu yagiye akora ibintu by'ibitangaza kandi ba n'ubwenge Imana yamuhaye tuvuge ko ari we Yesu waje mu rwanda ntabwo ndi Yesu utanyita Yesu Yesu ari uko ni umwana w'Imana ako nanjye nka umwana w'Imana ariko Yesu ari intumwa ubutumwa tugenera ni ubuhe utumwa mugenera ngiye mugomeze mu nsange mbafashe nta kindi hari abakobwa bagumiwe aha babuze abagabo ugasanga ari karande y'iwabo hari abasore bafite inyatsi y'amahano bari ari karande y'iwabo cyangwa bamuroze hari byinshi
arakujya gukorera gategure ugasanga biranze kandi ufite ubushobozi urabishoboye uca mu bizamini uri gutestinga ukagira ibiki ukabona bishoboka kwagera ku kizamini imbere ya tere bikakonani mu nsangi tugomeze tuvugana umwuga ndi umunyagisaka nkomoka mu karere ka Kirehe ikiriho ibyo nkora mu gihugu byose murabibona hari byabereye ku Gitega hari byabereye Kayonza wa mukobwa wa mugore wasambanaga wari umuganga hari byabereye ku Gitega umukobwa wabenze umuhungu bigatuma yaramwigishije ashaka yuko bagarukana narabahuje ariko habanje kuba ikibazo hari hagize umukunda w'umugitifaza kumusaba birangije turabibatesha ariko barabana ikindi ubumperutse mu Bushinwa nagiye kuvurayo nta gihugu na kimwe ntajyamo Nigeria Afurika y'Epfo n'ubu ngubu COVID yaje ndi Zambia nari mazeyo umwaka ariko icyitonderwa ushobora kuvuga ngo ikibazo ngo kurya na kurya hamagara 078 34 43 91 iyo niyo numero nshakirwaho cyane cyane ariko ikiriho mwitonde ere kugira umuntu unyiyitirira ngo ni Dr. Kigoma nge Dr. Kigoma abibwa mu ndebe abagumiwe mu ndebe nibindi bibazo bindi bijyanye n'uvuzi gakondo ushobora kufite inyatsi y'amahano yakugizeho karandi nyegera tubanze dusuzume turebe gusuzuma ni 12,555 ariko si ngombwa ko yatwara tugomba ko yatwara iyo dusanze utarwaye turayagusubiza ko yirwaye tugwakunda isezindi ugenderaho kugira ngo ukire okay